Why you got all those police out there? Kuki hano hanze hari abapolisi bangana gutya abaje gufata? Kumbe ari live, ari live, hari umu content creator uri muri iyi banke wamushyize live. Me? Abapolisi bose n'abaje kumfata njye, ntabwo nshaka kwiba iyi banki. Umva, amakuru tubonye, hari live y'umu content creator urimo indani. Getting that feed up for our viewers. Ayo makuru tugiye kuyabanyuriza kuri televiziyo, namwe mu murebe iyo live. Njye icyo nari nkeneye ni ukuza kubikuza amafaranga yanjye. Oh, nothing a day in my life. Mu buzima bwanjye nta muntu n'umwe ndiba. I had the gun. Nta nubwo nari nzi ko imbunda nyifite. I'm trying to tell you. Niyo mpamvu nshaka kubabwira. Didn't want this to happen. Bino byose biri kuba sinari nzi ko biri bube. Igihugu cyose cyahise kijya live, gitangire kirebe ku makuru. Umugore ari live ariko ntabyo azi. Made that perfectly clear. So how about we stop this? None se turabihagarika gute, Janaya? I can't come out there and let them shoot. Ntabwo nasohoka hanze ngo ndeke bandase. Nta muntu uri buze kukurasa. Said it. He said it. Uriya mugabo yarambwiye ngo azandasa, yarambwiye ngo azaturitsa ubwonko bwanjye. Uwuhe mugabo? Bano barumirwa. Ninde wabikubwiye? Police officer. Uriya mupolisi uri hanze yabimbwiye. He was gonna kill me. Yaravuze ngo nambona azanyica. That's out there. He ran We mushaka uwo mwofisiye. today. And that other officer, she's out. Yari ari kumwe n'undi mwofisiye w'umukobwa. Kare turahura. She had my Imodoka yanjye banayipakiye, bayitwara muri bya bindi babyita gute, bipakira mu modoka bya breakdown.